murumva nanone The Breaker twizere ko muguye neza mu dukurikiranira hose. Twagarutse rero none tubabwira amakuru y'imyidagaduro. Ubungubu amakuru abenshi mutari munazi nuko ari umunyarwandakazi ufite uburanga kabisa, uburanga burenze ubw'abakobwa benshi mwemera nka Katie, nka Shadi, nka Super Sexy n'abandi bayitwa modozi bose bo mu gihugu imbere. Uyu yitwa umunyarwandakazi kuri Instagram, yibera muri USA. Ubusanzwe yitwa Berosian, niyo mazina ye nyakuri. Uyu Berosian ubungubu yagaragaranye n'umuhanzi ukomeye cyane muri US ariko wanamenyekanye kuri Sex Step. Yakinanye na Kim Kardashian mbere y'uko Kim Kardashian yamenyana na Kanye West ari umugabo w'ubungubu. Ray J uvukana n'undi muhanzikazi abenshi muzi witwa Brandy. Ray J abenshi abatamuzi yakoze indirimbo zikomeye cyane zirimo One Wish, Wait a Minute, Brown Sugar, What I Need, That Is Why I Lie, Everything You Want, Keep Switching. Ariko iyo abenshi mumuziho niyo yise I Hit It Test yo muri Daily Place, aho yabwiraga Kanye West ati umugore wawe rwose nakutanze kumurya wowe numenyere. Ntabwo yavugaga Kim Kardashian nyine. Akaba yavugaga rero kubera Sex Step. Kim Kardashian na Ray J yasohotse mu myaka 10 ishize ubwo muri 2007. Iyo Sex Step bari bayikinye bakundana, bari kuko icyo gihe mbere ko batandukana. Bari bayikinye babyumvikanyeho kubayibonye ari Sex Step ndende cyane. Kim Kardashian utagira undi murimo, Sex Step yamufashe kumenyekana. Ray J nawe utarukomeye cyane muri hip hop yatumye agera kuri platform bituma amenyekana bikomeye cyane kabisa. Niyo Sex Step ya mbere yaguzwe n'abantu benshi mu 2009. Into you, Project Baby, y'all was skipping the hard way, I was skipping school, on my P's and Q's, it's true, damn my nigga, what the heck, got into you, Project Baby, y'all was skipping the hard way, I was skipping school, on my P's and Q's. Ikindi wamenye nuko atari kumwe na Ray J gusa, ahubwo ari kumwe n'umunyamideli ukomeye cyane muri USA yitwa Lil Mama. Lil Mama ni umunyamideli wabanje kwamamariza ikinyamakuru gikomeye cyane kigaragaza ibintu bya fashion bita W Magazine. Lil Mama agaragara mu marani we yakomeye cyane New York ndetse na Europe. Ngayo rero nguko ya Berosian Instamodo umunyarwanda wa USA, abenshi bemeza ko afite uburanga buhiga bw'abanyarwandakazi benshi bita amodo b'imbere mu gihugu. Nawe niko ubibona kurikije amafoto twakweretse ndetse na video za Ber. Comment yawe, hit subscribe. Bye bye.